Ugende ubirije cyangwa subimene nemba nabihashye urumva no waratse kumurira mu bintu bise kimwe umumagare ni iki wiri umujuriza kuri telefone wamumagare nk'uwambone yakazi arya nana kazi ugira nagari ibyo Naringa magani na kuna ringu chenye. Mchache risis. Sina kusibi na wangari ije duheroka. Na achi mna kukuri goza. Kwa kwa tupi shaka te. Kuna kwa tupi shaka. Kwa wijizi buye secha aje wale wanya gari. Ni wewa nti indishi. Na kuna kusi indishi. Siwe wale wazi guzesi. Wazi guze mwani tuzi mwesi. Na gonsibi na washize mwesi. Na achi nasizi. Ukuona ashe ni kuna tashi. He. Nukore. Jwa kozi. Na kozi chizi. Jwa kozi. Jabte ingaruka kandi nundi ngaruka ziracyaza ase kuri kunera ubwoba cyane ubundi nicyo wamagara ngo nera ubwoba yabontera kuri telefone nigendera nasho gutera ubwoba umuntu utagira isona gasindisha umuntu mu rugo rwe akamudroga akamukorera ibiki mpaka akamugeza no mu buriri zaguzwe nande se wowe waziguze ese kuzigura ko nari nakwakira nakubwira ngo ndroge je na ntacyo nigeze ubundi cyakireme ibi ntacyo oya bivuga ngo abone businda kuri usinda buyede Ahubwo mu gitondo byukire ku muhanda bagukubitaga karaye n'iki urebe ikintu basinda wende rese nzaza gabanya amagambo yawe rindira umva ikintu naguhamagariye byundi bugambo n'ubutiku n'umva utangiye kunzamutsikari tega matwi neza kandi kurugutura umenye neza ko anteye arewe hari komana yanjye ndase uratwite yeah umwana tuzamwita nguki simbizi ni wabizi tuzamwita nguki ibyo ukora ni ibikureba ukora ibyo ushaka urumva Yese binde. Bikore. Ntabwo binde. Hama. Hanyuma bizagenda bite? Kubura hitamo. Wamurera, wamukuramo, ucyuraho hitamo kuri cyo ngicyo. Se wamamagara nigeze ngo wamagara. Nise kuguhamagara ko nagira ngo tuganire nyine. Arangiza ukansinisha n'inzo gukana mfata no kongufu ahubwo ninyuze wana kure. Yaba gufata ku ngufu. Ese turangana. Umva ahubwo kagukiri. Uriki? Ni muto. Ubwo rero nawe uri muto. Umuntu uzikugiraga umugore akagira mukamushyira mu buri akamurongora nawe. Ubwo rero se narabwibwe. Akanatera inda. Narabwibwe se wagiye kubunyereka. Nawe wagiye kunyereka buri. Hano si wawe ndahaze mbaha. Ndi umukozi wawe se. None aho buri rugo rwose ugezemo hona hona abagore babagabo. Ni wowe wampamagaye sinigeze nguhamagara. Ubwo rero uraza guhitamo wamukuramo wamubyara. Ibyo birakureba. Akoreye kwirirwa umpamagara nka wamboneye akazi. Stop nongere kumpamagara. Tazanyicira ni soko dore ufite umugabo. Ufite umugabo warangije kunsenyera se. Ngusenyera ni wewe wisenye umpamagara. Wimbeshyera. Okay, ngagira vuba mvire hano rero. Gira vuba mvire hano kandi ntazongera kubona ugaruka hano. Dore na kuri codings. Wandi codings se wandi codings. Ikore fone ni yandi. Hano sonya.
Ndabona yakusa neza nta kibazo. Ndayiski teka kumbwira. Hari umunsi n'umwe sije ubona nsa nabi. Ukikubwira umugore ufite umugabo mwiza uri mu rugo ufite amafaranga. Shabyihorera. Usuka umugabo wanjye atakinamvugisha no mu buriri n'iki. Byagenze gute none? Irenda kunyaka. Mire byagenze gute? Ne. Byagenze bite? Uzi cyagiye igiye njya muri salo ukambwira ngo ducane tunywa kandi. Tambwira ngo zabe naroze kwa kongera gashuka n'umugabo wawe. Sinabwo isukuntu nari nasinze. Noneho byasubiye urudubi. Ibaze ko nubwo twagiye tugasangira ariko nawe twashyitse iyo nsanga umutwe rwose haroroshye twamwe amacupa bihenye no yitusinda utawameze kuriya. Nuko nari mfite stress. Nese twafiye gusinda ariko mesera kurakayira cyangwa hari ikindi kintu wakoze nangara gusinda gusa. Gusinda gusa kuko n'ubu tuvugana. Ntabe no kunyigira no mu buriri mukoraho gutya umva kansonika ahubwo ngire namashiri ndaremerewe none se umubwire ngo cyumva ihangane gusa nyine nayo ndamutinya kubyo nacyo nacyo nyine namubwira ndamutinya pe kandi nawe ubibona ko ari umuntu mukuru kuba turi inshuti kunye na kintu kirenze naganira nayo no kugiye n'urugo gusa vuze ko mwinjiriye mu rugo nese guta aho gutamuganiriza ngo ureke twiyunge kandi unabizi ko waduhuje mane kongire mebe sinzi ukuntu nabigenze bise namubwira ngo ukikoko namubwira ngo nganzayice tugane namubwira ngo uki okay ubwo nyine ntago mbizi mana n'isi kintu zakora gusa nyine ntago naroje ni birebire pe hani ntago ushaka kuma time ngo ubwire ukuntu byagenze bibeke iriga ntago nagucinye na mushaka shiri reka nkubaze mere reka nkubaze ndakumva kambwira ngo ntabwo wabishakaga umugabo yavuye hanze araza arikora yinjira mu cyumba cyanjye urumva so yo kuba narageze ikintu nkora nuko umwamfashe nkaho umuntu afite ubwenge rigashira ndabizi ko utari umunyamahane ndanabizi ko nta mutima mubugira niyo mpamvu nanjye niyo mpamvu nemera icyaha ariko nshaka kukubwira impamvu byabaye rigashira ndagukunda Mbabariza. Ntabwo wabinkora winsiga twubahane winsiga ngenya twubahane sibyo naguhaye igihe cyanjye gihagije urumva ndagukunda nk'umugore wanjye ariko ibintu wankoreye byarambabaje none se kuki udashaka kunyumva ngo mve ikintu cyatumye mbikora ntabwo nabishakaga ntabwo wabishakaga umuntu yariteruye araza arizana araza agira mu cyumba cyanjye utabishaka nta gahunda mufitanye none isubwo nkwariki mba nkubwire mere usambanye bwawe n'ubusinzi ndabihaza ntabwo nshobora kubyihanganira kiri ntabwo ndi umusambanyi ariko ntabwo ndi umusambanyi hi boss ndakeye kutanzi gusa kuri inshuro ugiye kumenya kandi ntabwo uzanyibagirwa kandi iyi namba ntabwo ibaho umbabarire iryo jwi ngiye kugwa uryumve neza umunota n'isegonda uzongera kumbona nje gufata umwana wanjye gabanya amagambo yawe rindira umva ikintu naguhamagariye iby'ubundi bugambo n'ubutiku n'ubu utangiye kunzamuka tega matwi neza kandi ukuri guturi umenye neza ko wanteye